Nyuma y'umunsi umwe jenoside yakorewe abatutsi itangiye ku mugaragaro, ibitero by'interahamwe bigamije kurimbura abatutsi byagabwe mu bice bitandukanye by'igihugu tariki ya 8 Mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Nk'aha ngaha i Nyamirambo kuri Saint Andre hari ibimenyetso by'amateka bigaragaza ko ku rukuta rw'iri shuri hari amasasu guhera ku itariki ya 8 yatangiye kuvugira ahangaha kuri iri shuri, bagira ngo abantu bari bahungiye ahangaha kuri Saint Andre bicwe. Bari abantu benshi cyane cyane batuye ahangaha mu bice by'i Nyamirambo, ku buryo kugeza n'ubu ngubu kuri urukuta rw'ishuri rya Saint Andre hakiri imyobo igaragaza aho amasasu yagiye aca kugira ngo interahamwe zinjire zijye ahangaha muri Saint Andre zice abatutsi benshi bari bahungiye. Muri Mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, Joseph Mukasa yaratuye ku Mumena i Nyamirambo mu mujyi wa Kigali. Uyu mugabo w'imyaka 58 avuga ko tariki nk'iyi mu mateka ya jenoside yakorewe abatutsi yibuka ibitero byagabwe ku ishuri rya Saint Andre i Nyamirambo bigahitana imbaga y'abatutsi yari yahungiye kuri kiliziya. Batangira kurasa noneho binjira, urabona abantu bazungurutse ikigo cyose cya Saint Andre n'ababikira kugeza kivugira binjiye gutya, ari ukwinjira mu gihuru bahumbahumba kugeza ubwo bahuye abaturutse epfo na ruguru bahuye. Ubwo rero icyo nakoze gihe none narangije kumenya aho ndi bwihishe muri konteri z'umuriro, ariko kuhagera byari bigoye kuko byabasabaga kurira inkuta ebyiri vuba na vuba, ngaca mu kadirishya nkamanukiramo. Mu bice by'umujyi wa Kigali mu mirenge ya Nyamirambo na Rwezamenyo, by'umwihariko umutwe w'abasirikare barindaga Perezida Habyarimana bafatanije n'interahamwe kwica abatutsi bari bahatuye. Uko jenoside yashyirwaga mu bikorwa na guverinoma yariho icyo gihe, niko ingabo zaho zari zarapiye zakoraga uko zishoboye kugira ngo zirokore abatutsi baziraga uko bavutse. Ko shebuje aramubwira ati ndabashaka kuri senide, aramubwira ati afande ko nta musada mfite RPG imwe, ndagera aho ngaho nte ati minasema leta aho watu ntagupa busada. Aratubwira ati rero mujye ku murongo umwe, dufata umurongo umwe twerekeza iya senite. Urwo rugendo rwari rukomeye, niho navuga ubutwari bw'inkotanyi kubera ko ntago nari nzi ko tuzagerayo, kandi muri twebwe uko twari benshi abadamu nibo bari benshi, abagabo bari bashize twari bakeya cyane, nibo batuvanye i Nyamirambo, nibo batunze abo bantu muri Saint Andre kugeza batujyanye kugera senide. Ni ibintu bitumvikana, nibo barwaniye Gikondo ari babiri, kurwana kwabo byarimo imbaraga z'Uwiteka kuko ntabwo wabyumva ukuntu abantu babiri beva kiwe abantu 800, byari bikomeye kandi ahantu hose hari abasirikare hari interahamwe. Urugendo rero rwabaye urugendo rukomeye cyane ku buryo ibyo bintu bibaye ngombwa bizandikwe. Gatera Frodisi nawe yarokotse jenoside yakorewe abatutsi. Ubwo jenoside yakorwaga yaratuye Kimihurura, ni mu karere ka Gasabo, n'ubu niho agituye aha mu kagari ka Kimihurura, umurenge wa Kimihurura. Abatutsi benshi bishwe tariki ya 7 n'iya 8 Mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Ku itariki 7 niho bashishikaye hano muri Kimihurura kwica n'8. Noneho ku 9 ku 10 bari batangiye kujya gusahura. Urupfu twari dutegereje twari tuzi ko ari ku itariki 5 kuko aribo bari bavuze bazahumba Habyarimana. So kwa 7 tugize amahirwe rero kurenye bafatiye umujyi wa Kigali 5 zitaragira ngo bagire turokoka gutyo. Mu bice bitandukanye by'igihugu byaribasiwe kuri itariki ya 8 Mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Aha harimo ubwicanyi bwakorewe abatutsi muri komine Taba muri Gitarama bwabaye kuri itariki. Burugumesitiri Mubirigi Jean Napoleon wa komine Kamembe yayoboye iyicwa ry'abatutsi kuri paruwasi ya Nkanka. Abatutsi benshi biciwe muri Buhinga, muri Cyangugu n'ahandi. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda.